ndabizi neza hari impamvu yakuzanye urashaka kuba umugabo uhamye wa mugabo w'intarumikwa wa mugabo utavugirwamo ukora ibyo ashaka bigakunda reka nkubwire uko bigenda ubu ngubu kugira ngo ujye mu ruhando rw'abagabo ni uko ufite umugabo ukuzana akaguterekamo cyangwa ni uko ufite ibintu bibiri ngiye kukubwira ugomba kuvunika cyangwa se ugomba kubabara mu gihe ubyemeye ukemera guhangayika ukemera gukandagirwa ukemera gusuzugurwa ukemera ko abantu bakuvuga ukemera gukora bya bindi bose batinya amajyambere yabaye menshi usanga abana b'abasore bafite imyaka 20, 25, 30 bahisemo kwikinira je video bari mu kiryabarezi amajoro yose bayamaze muri boite de nuit dore ko noneho abakobwa zavuyeho umwana yari afite imyaka 18 ugasanga arimo arasambana n'abasaza b'imyaka 50 ngo aramara amajoro yose nta kuryama nta gusoma igitabo ngo yige ubwenge nta kujya nta gushaka abantu babigezeho ngo bamugire inama ahubwo ari kurara amajoro ari kureba amalive y'abantu bari kuvuga ibishengo y'abantu bari kuvuga ibintu bidashobora kugira ikintu bihindura mu buzima amabifu yabaye menshi nyamara biriya uri kubikora uriya muntu umwe waguteranyije kuri live urimo uramuzamurira agaciro kuko we azi ibyo ari byo ariya majoro aryama adasinziriye aba ari gukorera amafaranga wowe ukarara ijisho ryatukuye ngo uri kureba ibigezweho uramara igihe cyose uri kuri TikTok uramara igihe cyose uri kuri Instagram uri kureba historike z'abandi ugasanga ku munsi umaze amasaha 8 mu gihe undi mwana yafashe ikibasi akagenda ikisangani akajya gucukura amabuye y'agaciro yagira ibyago akagwa mu gisimu yagira amahirwe akavamo ari muzima wowe uri mu biki hari umwana mperuka kubona i Kigali ari kuvuga ko yoroye inkoko avuga ko yafashe icyemezo cyo kuzaba umukire abantu benshi baramuseka bamwuga urw'amenyo ariko uriya niwe wabashije kumva no gusobanukirwa ukuri ukuri ni ukwemera kuribwa ukemera gukora biriya navuze hejuru udashaka bya bindi udakunda gukora ndaguhamiriza ko uriya mwana urimo worora inkoko uriya mwana nawe kujya kuri social media byari kumubera nawe kwitera icyangwe akaberwa nk'abandi byari kumubera ariko yemeye gufata igihe runaka mu buzima bwe yemera gukora bya bindi mwese cyangwa twese dutinya ariko mu myaka 5 cyangwa 10 nk'uko yabyivugiye tuzamubona twese twagiye kuba abakozi be mwebwe mwese mwagiye kwiga muri Amerika n'i Burayi muri za naza ndetse n'ahandi umunsi umwe muzaza umubere umukozi kuko yamenye ukuri kurakiza ibyo abandi bakuvugaho nta mumaro wibatega amatwi wibumva ntabwo nkubwiye ngo ube nyakamwe si nkubwiye ngo ugiye agasuzuguro ariko niba wamaze gusobanukirwa na kwa kuri ko mu mutima wawe wamaze gusobanukirwa n'icyo uri cyo n'icyo ugomba kuba cyo wamaze gusobanukirwa imbaraga ugomba gukora niba ugomba kubyuka mu gitondo ukiruka niba ugomba kujya woga amazi akonje arimo na glaso niba ugomba icyo ugomba gukora cyose gikore hagarika kuvuga ngo nimbikora baraseka hagarika kuvuga ngo nimbikora baravuga iki kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'ukuri biragusaba gukora iyi etape yitwa ngo sortir de la zone de confort hari igihe wumva ibintu byakubanye byinshi ukumva umutima wakuremereye ukumva ibibazo byakubanye isi n'ijuru aho kugira ngo ujye gushaka umuntu uguha akazi aho kugira ngo wice ufate umutwe wawe ukoreshe urebe icyo gukora ugafata ku gatabi ukagasoma ukajya kuri za live navuze ugaseka ukajya gusikoringa ukajya kureba inkumi ukishima ku ma social media ariko kiriya si igisubizo igisubizo nta kindi ni ugusohoka muri zone de confort ukajya ku murimo ingingo ya kabiri ugomba kumva ijwi ryo mu mutima wawe nufata igihe ukabasha kuganira n'umutima wawe kuko abenshi ntabwo bakibona igihe cyo kuganira n'umutima wabo kubera biriya byose navuze hejuru mbere nufata igihe ukifungirana mu cyumba cyawe cyangwa se ukajya ahantu mu gashyamba ukicara ugatekereza
ushobora kubikora umunsi umwe, ushobora kubikora iminota ibiri, ushobora kubikora umwaka umwe, ushobora kubikora imyaka itanu. Ariko ndakubwiza ukuri, iyo nzira nanjye nayiciyemo. Iyo ufashe igihe ukemera kuribwa, ukemera kwiyima ibyiza abandi barimo, ukemera guhangayika, birashoboka cyane ko ushobora kubikora ukabona ntibirimo biraza. Connection ntabwo itiza ku kanya, ariko iyo ubishyizemo ubushake, nufata igihe mama ukinjira mu mutima wawe, utitaye ku gihe cyose bizagutwara. Kuko aho gukora ubusa, aho gukora ibyo udashaka, aho gukomeza ugendera ku mahitamo y'abandi, birutwa n'uko watakaza iyo myaka itanu uri gufata igihe cyo kwiga icyuricyo, uri kwibaza ikibazo kimwe kivuga ngo why am I exist, kuki ndiho. Nubwo n'igisubizo bizoroha kubona imbaraga zo kubigeraho. Bivuga ngo iyo ufite ikibazo imbere yawe, byanze bikunda ubona igisubizo cyacyo. Iyo ukoze iki, iyo wanze kureba ukuri ntubona ikibazo kikuri imbere, ntabwo ushobora kukibonera igisubizo. Urabyumvira mu mutima wawe n'imbere. Nta mukoci de motivasiyo ushobora kubikubwira, nta mumantoro wabikubwira, nta gitabo wabisomamo, yewe nta na pasiteri cyangwa padiri wabikubwira. N'ababyeyi bawe ntabwo bari kapabu. Wowe ni ugomba gufata igihe ukinjira mu mutima wawe, aho nuhagera ukumva ya mpamvu ubayeho, uzaba umugabo uhamye. Wakoze.